banyarwanda abanyarwandakazi inshuti z'u rwanda bantu bakunda u rwanda ndetse n'abarwanga nabo turabahamagara ngo bumve mu by'ukuri dukurikije eh, politiki ahoigeze eh, mu buryo bwo kwiyamamaza ku bazaba abayobozi bakuru b'ibihugu turavuga abayobozi ba drc n'abayobozi b'u rwanda abashaka kwiyamamaza rero aho bigeze kubera politike wenda igezweho yo kwiyamamaza cyangwa se umurongo ugezweho imana hari ikintu iri gushaka kugaragaza ndasubira inyuma gatoya abantu twakunze kujya tuganira mbatoza kwishyira hamwe ndetse n'abagira inama nk'ababwira ngo imana niyo yavuze imana yari ivugiye ubwayo ngo utazagira uruhare mu kugira icyakora kugira ngo abanyarwanda bongere batuze bongere babe hamwe ubwoko buri mu rwanda bubane neza ntabigiremo uruhare uwo ngubu hazareba kiriya gihugu ariko ntazarya n'ibyacyo narabwiye ukuntu imana yavuze ko nubwo azagerageza akagikandagiramo ntashobora kukiraramo nakirirwamo ntazakiraramo nanakiraramo ntabwo azakirirwamo banyarwanda banyarwandakazi inshuti z'u rwanda bakunda u rwanda abakunda kongo ndetse n'abanzi b'ibyo bihugu kuko barahari ndagira ngo nkomeze mbabwire izi ntambara zose muri kwishoramo ntabwo muzi iyo zakomotse ntabwo muzi n'uwo aziteje nicyo kimenyetso kiri kugaragara nta n'ubwo muzi n'iherezo ry'izi ntambara ndakomeza ngaruke ku ijambo ry'imana imana yarebye amarira y'abanyarwanda amarira y'abahutu bamenye bakarenga imipaka bakajya mu bihugu byose amarira y'abatutsi bari bagize ngo babonye igihugu ngo bagiye kubaho neza bakarenga bakamenya igihugu bagahunga abo bose bakanabasanga bakanabikirayo abo batishe bakihisha bakaba bakiri no mu mwobo bari kuzamura agatwe ngo bumve ko bakumva inkuru nziza basubire mu gihugu cyabo ariko ibyo bari kumva ni agahomamuntu banyarwanda hari abayobozi bakurikiye iriya ngoma motozi bavuye uganda bamwe bivira mu masambu yabo muri congo abandi bava hirya no hino muri uganda abageze muri ibyo bihugu barabizi abagiye bata imirimo yabo bagatana n'amazu yabo turabizi ngo bagiye gukurikira ngwiri ya leta ngo igihe kubaha umutekano bamwe bagiye babeshya ko igihe kubaha amasambu n'ibindi byose naho barazaragira mu inka zabo byose byabaye umuyonga barumiwe igiteye ikibazo ntabwo muramenya impamvu y'ino ntambaro impamvu y'ino ntambaro ikanyibabwira iyi ngiyi ni uwiteka yayishoje ino ntambara ati uwiteka ntabwo arwana ubwo turajya hahane bavuga ngo uwite nk'imana ntabwo yica ngo imana ntabwo bituma ngo ibintu bibi biba ubu se yaba yarasomye bibiriya yaba yarasomye biraho imana yabwiraga umwami ngo genda utsembeho ntihagire n'agasigara hari n'uwo atsembye asigaje bake nawe iramuhana byo murabizi ni uko mwibagiwe naho rero hari intwari igomba gutsemba hari abo igomba gutsemba abanyarwanda abanyarwandakazi inshuti z'u rwanda abakunzi b'u rwanda ndetse na congo n'abanzi babo ndi kubwira kugeza ino munsi mutega amatwi murebe aho tugeze urugamba aho tugeze nta mwana w'umuntu warukozeho ninde wakwisobanura ngo yarukozeho mwese tuvuge ngo umusirikare wafashe intwaro ngo ntaho batarwanya fpr rdef igihe yarwaniye ikajya hehe hose ikajya kurwana ikajya kurwanya n'ibyihebe n'ibiki n'ibiki ariko uno munsi ikaba gukubitwa na wazalendo abana bavuye mu nzu umwana akava mu nzu bakajya kumutereriningira kuri kuri shado bataye igese wabisobanura ute ariko ku kibazo gihari Imana ishaka gusubiza ben igihugu ben igihugu ni abahutu ni abatwa ni abatutsi ni bo ben igihugu kanyarwanda bene igihugu bo muri kongo congo ntariya moko yo mu burasirazuba bwa congo yose ahari utavanguye n'umwe ariko virusi yitwa rdf makumyabiri na gatatu iyo virusi nishaka gucangacanga u rwanda ntirufatwe u rwanda uko twashatse ko ruzaba uko twashatse ko agatsiko twebwe duhagarara ejo tukanyunyuza abanyarwanda tukagira gute yewe ntihagire umunyarwanda usibye abo tuziranye gusa agatsiko tuziranye ugira icyabona amafaranga yose abonetse dukubita mu mifuka tubika ahantu gutyo ku buryo ako gatsiko niyo bazakamenesha niko ati niyo bazatumenesha aho tuzajya tuzajya imyaka igihumbi dufite konti konti se iri hehe uzi kuza hirya se uzi kuza burihe uzi ubizagenda gute ngo binyuze hehe se muri diporomasi se mu mazi se mu ntambara se mu mbunda si ibyo byose ko nabi nabitayarishije biri pure ko nageze hejuru kabisa ko wanyura hehe utera wanyura hehe wigarura igihugu cy'u rwanda ariko bene data kubera ibintu biri gusakuza umunyarwanda navuze ngo umunyarwanda ukunda u rwanda noneo ntaw umwanzi utaragira kritika avuba cyangwa utaragira gitekerezo atanga agitanga gisirikire kuri za social media zose kuburyo barabyumva nange iki aya magambo urayabona ayahereza ayahere abandi kuburyo ibintu barabyumvaho mu by'ukuri abanyarwanda abanyarwanda nibo bari gutera kongo agatsiko kamwe k'abanyarwanda niko kamenesheje kamenyesheje kongo kayibujije amahoro ariko nanone kigishije kongo kariya niko kagiye kubaka kongo kariya gatsiko niko kagiye kubaka kongo niko kagiye kubaka aka karere niko katumye kiseke ahaguruka mu bwenge yari afite n'ubushobozi abikuba kabiri uba ari kwiga nibyo byatumye abanyapolitike navuga bari hanze bazima usibye bya bipfobagane byahunze nabyo kagame yavuze ngo ibipfobagane abana mu gihugu turavuga ngo ni ibipfobagane ariko uvuga twibagirwa ko hari n'ibyamucitse n'ibyamucitse byose birimo mwambwira mute ko umuntu w'ahunzi uri hanze uri gushaka kugira ngo umunyarwanda wongere agire amahoro n'umutekano yakumva umuntu ahagurutse ngo ngiye kwiyamamaza akamutera amabuye ngo ngiye we ngiye kurwanya akaragatsiko akamutera amabuye yakumve umuntu ufite imbaraga uri guta uri gushaka kuzamuka ngewe reka mbabwire ijambo ry'imana riravuga ngo ariko ngo uzagute ukagusuzuye kugaya kwanga azaba ari kukusunikiraho amenanguze kugaya gusuzuye gutuka kwandagaza ngo agira gute kandi uri uwange azaba ari kukusunikiraho bimenyekane ngo njyewe wite nzaba ndi kumenya nzanamumenya daboro cyangwa nzamenya uwo we icya kabiri nzahita amenya ko ibyo ari gukora atari byo kuko ngewe nkuzi reka urugero ntari nanarenga uyu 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 na heimana wasajije abantu njye sinamukundaga noneho mbibabwira ntabwo namukunda ariko noneho wowe uvuze ibyongibyo utumye mukunda kubera ko ngenzi ukuri ngenzi politiki muri politiki muri filozofi politiki harimo prinsipe ya kirivage iyo narayizi narayigishijwe reka aba ariyo mvuga gusa kuko niyo muri guhanganira niba koko njye ntamukundaga nkaba mukunze kubwo wowe uri gutera hejuru uri kumutera amabuye uri kumushushanyaho ibishushanyo uri kumuzanaho ibyondo ibyo bihita bimpa ngo urigipfobagane noneho uriya uri gushaka kwanduza oke arahagaze uwo niwe uri gusunikira ku mwana rero uri kumusunikira ku mwana kwanze ya piri uri kumusunikira ku baturage batari bamuzi ahubwo mukwize cyane bahite babamenya reka ngaruka inyuma noneho nigeze mbabwira ngo aho nari ngeze mbabwira ngo uzaba adafashe umuheto nawe ngo arwane kiriya gihugu cy'u rwanda kibohorwe kongwe igira amahoro ubundi nitwe twaba twagombye kuba twabanje kureba nk'abanyarwanda tukabohora kiriya gihugu noneho kongwa ikagira amahoro ahubwo ikazanabiduhembera kuko ni virusi iri kuyimerera nabi kariya gatsiko none uwo nguwo agomba kubikora noneho agiye arabiretse uruganda ko kurwanya kariya gatsiko aruhariye uwo imana noneho umwana w'imana ariko tugarutse n'inyuma gatoya buriya iyo urebye iyo urebye mu bantu bari kumurwanya ijonzora umwe ijonzora n'undi reba n'undi umuntu wese uri kumurwanya urabona adafite ikibazo mu rwanda urabona nta kintu ari gutinya mu rwanda buriya rero abantu bumvaga amacano iyo yishyira hejuru agira gute yari ya ubundi abantu benshi batinyaga kagame baramutinyaga noneho munsi hari n'abakimutinya bavuga ngo niwe gihangange ntazavaho ntazagira gute none barangije kubona ngo bakikinisha bakishakira utubyuzi bakagira gute amacano bakumva bari kumunyenga n'iki none babonye ko byarangiye babonye ko umuhungu yatumba agiye kandi noneho si no gutumbagira gutumbagira ntacyo byari batwaye ariko politiki ya naho imana isenya umuntu wese wagize uruhare mu gukaraba amaraso y'umunyarwanda mu kwandavuza umunyarwanda mu kwangaza umunyarwanda mu gushonjesha umunyarwanda iyo niyo politiki ye mu kubuza amahoro umunyarwanda niyo politiki barareba rero bagasanga wa mugani bakabona ko ibyo byose nibadafatwa na kimwe bazafatwa n'ikindi iriya politiki rero yaba ari iy'abantu bari guhiga uriya mwana w'imana ngori ntahema mu by'ukuri muri kwiyandagaza muri kwisebya muri nama ariko se abadogita abametere abakweri gusa nticyo akora ijambo ry'imana ryara ryaramarutse riravuga ngo ibintu imana igiye kuzakora mu gihugu cy'u rwanda amahanga agiye kuzahinda umushyitsi ayobegwe ibyaba n'ukuntu bibaye nawe ntiwakwibaza ukuntu umuntu wize ufite za dipirome yashyira no ku musego akisegura yabona umuntu avuze ngo ngiye kwiyamamaza byonyine kwiyamamaza ni ibintu bya demokarasi ni niyo wakwiyamamaza uri igicupuri uri igifobagane mpamvu barakureka icyo ugomba kubura ni amajwi ariko n'igihe ari warebe umuntu ngo aransize ukajya kumutera amabuye muri politiki kwiyamamaza ubu se ko yavuze ngo ni ukwiyamamaza binyuze muri politiki yavuga ngo ngiye gufata igihugu noneho ngizi ngabo cyane ko hano zifite ngo abo bantu bansitona cyane ko hano bafite ariko mwasharijwe ngo yicaye iruhande rwa kisekedi mu by'ukuri ubu muzi ko nahimana ko mwamubonye n'ubwenge mbi ubu se muzi ko byose yabibabwira nanjye ntabyo yambwiye ariko umwuka hari icya nyereka ntabwo nkubwiye ko yabimbwiye nakubwiye ko nta mwiyumvagamo ariko umunyumvishijemo kandi wamwumvishijemo n'abanyarwanda benshi bashyira mu gaciro bafite gifite ubumuntu bose mbese uri kumuvomera uri kumuhereza amazi aha muri dekayi ehh niko mu by'ukuri mutangiye kwigaragaza imanitibaha abandi bazagaragara iri gushakisha ibyo bicupuri iri ku nta nugiye kubashaka ahubwo muri ishati mu ruhando mpuzamahanga kongo iri kuvuga amasheni yose y'abakongomani iri kuvuga ngo kongo abakongomani babaza arendo kiramutu ni muzarendo gutoka kwa perezida muzarendo ariko abanyarwanda barwanya igihugu cy'u rwanda no ntimushaka kuba umuzarendo kabisa wapi mushwambagurane kagama yipurofitiremo muribeshye muribeshya ndi kubivuga mbatunzi urutoki muribeshya uwiteka azi isaha n'igihe igihugu cy'u rwanda kizatugarukira kandi twebwe abanyarwanda twaboreye hanze tuzagira amahoro abahutu abatwa n'abatutsi muri kumvamva ko abatutsi bamwe bahagurutse n'abakoze ibibazo n'abakoze amahano barahagurutse barebesha ukuri impano irabazamura nta cyaha kitababarirwa ariko wowe winange wowe winange umenye ubwo urimo umenye inzira urimo he rayini urimo wayibonye ubwo warangije kuyibona ahantu bari kwivugira abatutsi bari guha nshimiye abantu b'abatutsi bahagurutse bakavuga bari kutubwira guhera no muri uganda gukomeza kugeza mu birunga gukomeza kugera mu rugwiro gukomeza hose hose inyubako ya politiki uko imeze ubwicanyi bwa gihanga dushigaje aho muri ya siporo bishe n'abantu bazabati bazabatumye baratumye byagenze gutya narabishe mu mbabarire aho nibo basigaye nshimiye abo bantu bari kwigaragaza abatutsi muhimayire ndamushimiye rwose we yavuze ku mugaragaro aranababwira ati ngewe abatutsi nzabaseka nararyumvishije akantu kose turakumvaho turi n'ubwo turi mu mwobo twarakumvishije yarabuze ngo ngewe nzabaseka ni gute nyamuke yakomeza kwisaranga ikamara abanyarwanda igasonjesha abanyarwanda ikica igihugu cy'u rwanda ikagitoba nk'aho isi cyagombye no gusibama ku isi wambwira Wa gute ko ibihugu bitatu byanyuma nyuma u rwanda rurimo mu bihugu byapfuye navuga ngo byapfuye mu magara bitagira namba icyo gihugu cyakwivuga ngo kigiye gutera kongo ngo kigiye kwica abanyarwanda noneho twumvise ngo kigiye guhara ngo n'abana bakinye bahakongombwa indege ngo kibategere kibagarure kibagaburire amakipe yose yo mu bihugu abo muri kenya ayo mu bugande kibagaburire abanyarwanda bapfuye bashonje babuze iyo bajya bari iyo politiki uri kuyumva nta muntu navuze navuze imana gusa kuko niwe bari gutera mu bi ni we twarebye arega iyo umuntu bamuteye amabuye aratabaza abantu bose bakamureba Yes. Nuko tutari kumenya hama wiyari kuvari kuto raja rotu ya meny. Tura ya meny. Harikoni yote tuta ya meny ya uiteka yara ya meny. Gobazi shira kumogara garo, wasi gei wa gara gari. Bichi zeku mogara garo, para gara muri kuguanya gatiko. Re tayi guani na muri tayi guani, oni ri kuiri guani. Akana makumu teka no ariko umuntu uvuze ngo ndahagurutse nshaka kujya kwiyamamaza ngo nimushakishe ibiramuhiga ngo ni ku ifoto ngo nimushyireho uriya muntu reba umuntu bashyize hagati ya nahimana na kiseke mpuzamagambo ye ntimu yazi niba ushyize ibyo isoni avuga n'ibiki byose yambika n'abantu busa umuntu wakoze biriya umuntu waimana cyangwa umuntu wakoze biriya agashyira iriya foto hariya umurebe gusa nta kintu navuga kindi kandi urebe n'ikintu agamije banyarwanda banyarwandakazi inshuti z'u rwanda namwe banzi b'u rwanda na n'abanzi bo ba kongo kuko abanzi b'u rwanda abanzi b'abanyarwanda abanzi b'abanyarwanda bazima ni bo banzi b'abakongomani amaherezo amaherezo abakunda igihugu bazishyira hamwe kandi ntabwo muzabatsinda uko mwamera kose niko biri niko biri niko biri kandi nongere mbabwire ngo nubwo mubona ari uwo bari guhiga cyangwa ari bari guhiga igiti iyo uri kugitera mw'amabuye uba uri gushaka kugira ngo urubuto rumanuke nta giti watera mw'amabuye ntakirimo hari ikintu muri kukikangamo hariya nahimana cyo muri kumwikangamo ariko guseba ubundi birabamaze nyuma y'ukwezi muraba nta ntanuraba akivuga muramwagiye mu bindi bintu ubwo se muri kubera iki ubu abantu witwabona abanyacyubahiro niba muzi ko mu rwanda ni imbaba zise ntihaye zitaba niba mutari no gusaba imbabazi z'uno munsi mwana zisaba n'igihugu cyarangije gufatwa mukazisaba turabizi mwisha ubundi ubundi ndi sube wahana abanyarwanda bakoze amabi efuperi yose ko wayihana wasigarana ne abatutsi wasigarana basigarana abatutsi bangahe mu bantu mirongo itatu cyangwa mirongo ine ku ijana urebye abayobozi bose guhera kuri mudugudu kuba wakanguriwe kwica kuba wakanguriwe kubeshya kuba wakanguriwe kuroga kuba wakanguriwe guhiga uwo wasigaza indi none mubonye umuntu atangiye gushyiraho urukiko ati natwe ruradufatada natwe ukuntu cyane ko turi hanze ruradufata none ngoko nah'imana reka mbabwire na nuba aho ari ari kugenda muzi aho ari kujya ese muzi ubutumwa afite ese muzi ubwo yahawe nge nabyumvaga nge n'ababyeyi ngo ntabwo yarandimo ariko n'ibimbuza kumva ibyo ari gukora ntabwo bibimbuza nabyumvaga ndanabireba no mu mwuka nk'intu nk'ipasitori umwe mu menye ko ibyo ndi kuvuga ndabizi iherezo ndarizi narababwiye mbere n'ambere ndababwira hari ubutumwa nagiye abantu ndababwira ngo uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu emuveni turuwa ni amateka emuveni turuwa ni amateka makumyabiri na kane aradiyefu nayo ni amateka fpr nayo izahinduka amateka uzabyibagirwa wabyemera utabyemera uzabyibagirwa ibyo byombi imana yashyizeho wihereza yabaye atari imana ntiwambwira ngo biriya bishare ngo kongere kwerekana ngo nabiha agaciro ntako nabiho ariko kubera ko nzi ko ari icy'imana yavuze ndikubiha agaciro ijana ku ijana ndi guha agaciro umurwarendo se muzi ijambo ryitwa umurwarendo ntarengwa hari umuzarendo n'umurwarendo uko bizamera kose uri kuba mu nzu ngo nge guhiga mugenzi wanjye narabwiye ngo mwishyire hamwe mwishyize hamwe niba muri abahutu aho gukomeza kuyobora igihugu muzagere umwe n’abahutu biyamamaze n'abatutsi n'abatwa biyamamaze umva abazatorwa batewe muri demokarasi uwo rwose nta kibazo kuyobora igihugu cy'u rwanda kandi n'amahanga z'abari kubireba ariko ushaka gusubizeho kakantu Ingo aveho, ngo kagame naveho ngo niwe abantu bavuga ngo niwe abantu batinya ngo kagame avuyeho ngo yangome kagumaho reka ee, tumwice reka tugende tu dukora akagunya dukore mm, tuhirike kariya twishyireho tu turi bashya ubwo turonuvera ubutegetsi twitwe ngo ubutegetsi burahindutse duhamagare mumahanga tubabire ngo leta yahindutse ibyo gutera ntibikiriho e, e, abarwanya ubutegetsi baza dushyikirane oya oh oya oh oya oh uzibeshya agakora n'iyo kudeta ari kwibeshya azica wenda ura uwo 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 mubabo ni perezida ariko nawe azapfa nyuma kuko nawe azapfa intambara ni nta gisibya urugamba ni nta gisibya byanze bikunze ni ku muheto abayisiraheli imana yanangiye Farawo uko imana muzi yanangiye Farawo niko yanangiye ko ari agatsiko ndo ndabara aho nta n'icyo kakumva niyo bavuze ngo ntikazumva kugeza igihe abana bose bazashira abanyarwanda kugeza igihe bari abakongomani bari muri emu ventura bazashirira mu kumva ngo barashize ubu gace ukareba ukumva ni inyoni ziri kuvuga gusa utazi naho umuntu ari ngo kuko bizagenda ku mupaka amaherezo niko bizagenda ariko gusa mbwira ngo abantu bitegure aradiyefu emu hari ibintu bategura bazakora ni nacyo ndangirijeho noneho byo guhahamura abantu ntiwari ufite ibyiringiro by'uko imana igiye kuduha igihugu avuga ngo biranze birarangiye ngo noneho iragakoze aho hantu rero nimugera kuri iyo puwe hari benshi nyine bazacika intege ngo iyo usibye ko nsaba imana ngo oya sinzacika intege kubera ko nabibwiwe hari ubwiyahuzi bazakora bari kubutegura sinzi niba ari ejo niba ari n'ejo ubundi bazanabukora ugira umumutima horoshye avuga ngo birarangiye ngo birarangiye igihugu ngo ntabwo kikada uriya mubore uri mu rwanda iriya umva ruriya rugwiro n’ubwo mu ngo tuzajya mu rugwiro ruriya rugwiro ngo nta n'umuyobozi muzima wakongera kwinjiramo ngo n'umunyarwanda mwizewe ni inzu y'abadayimoni iri igomba gutwikwa ikaka umuriro tukavuga ngo abadayimoni barahiye mu izina rya yesu bene data bakundwa reka ndangirizaho icyo nashaka kubabwira nyamukuru gikomeye aba bose muri kubona bari gutera amabuye umuntu ugiye kwiyamamaza ni ukugira ngo ni uwiteka uri gushungura kugira ngo abanyarwanda mubabone ese umwarimu bazi ese buriya bicecekera biriya bintu bafite mu mutima na buriya bugome n'iki n'ubwanganyi n'inzika n'ishyari batabivuze batabisohoye ngo mubibone bakazajya mu gihugu ntiwari kuzabanguwe n'umudogite ntiwari kuzabanguwe n'ingonimetere ntiwari ni n'iprofeseri ariko se ntiyarangije iyo uko ariyo niba ari n'umututsi hari abatutsi bashyira mu gaciro hari abahutu bashyira mu gaciro b'inyangamugayo bashaka amahoro kandi bashaka igihugu barangije kumubona rero uzise ko ejo bazongera niyo yana kwishushanya imana ikaba imuretse uzi ko yakwiyamamaza birare rero mubareke ahubwo bane umusenga nibo ngiye guhamagara mwumfashe dukomeze dusenga imana abandi bakomeze banagaragare nabo mu gihugu mwumvishe ya amagambo yavuze ejo bundi hatiba ibisaza bifite amavirusi yo kugira ngo bizasige birindwe cyangwa twe tuzabahe ibi mu bihirike mu bitwike tubitwike tubihambe no mu ishashi ayo mavirusi bijyane nayo yari ari kubivuga yavuze ijambo nubwo yavugaga ibindi bintu bipfuyemo cyangwa se mubwo ari gukomeza kubivuga ariko imana akonga ko yakamuzamuyemo yakavuze n'abandi rero bari kuvuga hari abatutsi bari kuvuga bakavuga neza ukuntu byagenze bari no gusezera kuri bene wabo sawa rero mukomeze mwizere icyo nababwira mukomeze mwizere kandi mushyire hamwe kandi mugire urukundo udafite nicyo yatanga atanga urukundo kandi atanga umutima utabizi rero ibyo nta utabigira atanga umutima kandi n'urukundo noneho hajya hanasenge buri mugoroba buri gitondo buri saha usengera abakongomani usengera abanyarwanda bifatanyije nabo kuko hari abantu batifatanyije n'abakongomani abo nibo turi guhangana nabo umuntu wese utifatanyije n'abakungu igihugu cya congo cyose abakungu ni bazima ni kuvuga abazarendo bariya barangije kugira izina rya wazarendo ariko ndabakangura kwitwa wagwarendo abarwarendo ndabakangura iryo zina turi kumwe kandi icyo nzi cyo nta ntwaro ufite sinigeze mba umusirikare nta ntugonzaba we kubera ko ngeze mu gihe kitari cyo kuba umusirikare ariko urugamba ndikurwana nange ndarusse ndikurwanisha intwaro mfite tubane abashoboye biyamamaze abandi babakurikire abandi babasigikire ariko icyo nzi cyo icyo narangiza mbwira uriya bari gutera amabuye niwe nsozererwaho muhe ubutumwa ariko nawe arabizi kuko filozofia arayizi arayiririmba arayiririmba ayifite mu mutwe aze aho bigeze yiriya kirivaze irimo arayizi azi aho yigeze ubwo rero icyo namubwirahirwe ntabwo nani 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 niba kubyumubwira atabizi ahubwo nasenge n'abandi babyuke baboneke nizere ko biriya ntacyo byamutwara nizere ko niba bari gutera amabuye bari kureba ati ariko ntawe uri kubamuhamya ntawe uri muhamya rero icyo nzi ni uko nsabiye buri muntu wese muzima utajejeta amaraso ko ajya imbere muri congo bamaze kuba makumyabiri na bane no mu rwanda ntibashakaho iyo makumyabiri ariko babatajejeta iki amaraso ujejeta amaraso we nakomeza arwanye u rwandanzi Amen.